amasomo n'inyigisho ku cyumweru cya 15 gisanzwe umwaka wa liturujiya A. Ayo masomo ni ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi umutwa 55 umurongo wa 10 na 11 Zaburi ni ya 65:3-4 mu dukubo. Isomo rya kabiri ni ryo mwe baruwa mutagatifu Pawulo ntwandikiye abanyaroma umutwa 8:18-23 na Ivanjili ntagatifu ni yanditswe na mutagatifu Matayo umutwa 13:1-23. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi Uhoraho aravuze ati nkuko imvura n'urubura bimanuka mu ijuru ntibisubireyo bitabobeje ubutaka bitabumejejeho imyaka kandi ngo biyikuze ngo bihe umubi by'imbuto n'ifunguro rimutunga ni nako ijambo risohotse mu kanwa kanjye ritangarukaho amara masa ritarangije ubushaka kwanjye ngo risohoze icyo naritumye. Iryo ni ijambo ry'Imana. Nyagasani wasuye isi uyuhira amazi uha umugisha imbuto zayo. Wasuye isi yuhira amazi maze yigwizamo uburumbuke butagira ingano imigezi y'Imana isendereye amazi maze ugategurira abantu imyaka ibatunga. Dore uko utegura ubutaka uyobora amazi mu mayogi ugasanza amasinde ukagusha imvura y'umurindi ngo ibworoshye maze ugaha umugisha imbuto zimeramo. Umwaka usoza uhunda ibyiza byawe aho unyuze hose hagasigara uburumbuke buteye ubwuzu. Ubwatsi bw'amatungo buratohagira mu butayu utununga ugasanga duteye ubwuzu aho unyuze hose hasigara uburumbuke buteye ubwuzu inzuri zikanyanyagiramo amashyarisha n'imibande ikazimagizwa n'imyaka yeze nuko byose bigasabagizwa n'ibyishimo bikaririmba. Nyagasani wasuye isi uyuhira amazi uha umugisha imbuto zayo. Isomo ryo mu Waroma mutagatifu Pawulo ntumwandikiye abanyaroma bavandimwe koko rero nsanga amagorwa y'igihe cy'ubu ngubu atagereranywa n'ikuzo rizatugaragarizwamo ndetse n'ibiremwa byose birarekereje ngo birebe igaragazwa ry'abana b'Imana. Nubwo ibyo biremwa bitagifite agaciro atari ku bushake bwabyo ahubwo kubwo bigenya atyo biracyafite amizero kuko nibyaremwe ubwabyo bizagobotorwa ingo y'ubushanguke. Maze bigasangira ubwigenge n'ikuzo ry'abana b'Imana. Tuzi neza ko na n'ubu ibiremwa byose binihira icyarimwe nk'ibiri mu mibabaro yo kuramukwa. Nyamara si byo byonyine ndetse natwe abahawe Roho Mutagatifu w'umuganura turaganyira mu mutima dutegereje kugirwa abana b'Imana ugucungurwa kw'imibiri yacu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Alleluya, alleluya. Umubibyi yarahusohotse ajya kubiba inkuru nziza. Hahirwa abakira iyo nkuru nziza ikera imbuto nyinshi. Alleluya. Nyagasani Yesu nabane na. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na mutagatifu Matayo. Umunsi Yesu ava imuhira maze yicara ku nkombe y'inyanja. Abantu benshi bamuteranira iruhande bituma ajya kwicara mu bwato naho rubanda rwose ruhagaze ku nkombe. Ababwirira byinshi mu migani ati umubibyi yavuye wajya kubiba. Nuko igihe abiba imbuto zimwe zigwa iruhande rw'inzira inyoni ziraza zirazirya. Izindi zigwa mu rubuye ntizahasanga igitaka cyinshi nuko zimera vuba kuko igitaka cyari gike. Izuba rivuye zirashya ziruma kuko zitari zifite imizi. Izindi zigwa mu mahwa amahwa arakura nuko arazipfukirana. Izindi zigwa mu gitaka cyiza nuko zera imbuto imijana, indi mirongo itatu. Ufite amatwi niyumve. Abigishwa baramwegera baramubaza bati igituma babwira mu migani ni iki? Yesu arabasubiza ati mwebwe mwahawe kumenya amabanga y'ingoma y'ijuru naho bo ntibabihawe.
kuko ufite byinshi ari uzongererwa gakungahara nawe ufite bike n'icyo yari afite bazakimwaka. Nicyo kintera kubabwira mu migani kuko bareba ntibabone batega amatwi ntumumve kandi ntibasobanukirwe. Bityo ubuhanuzi bwa Izayi bubuzurizwaho ngo kumva muzumva ariko ntimuzasobanukirwa, kureba muzareba ariko ntimuzabona, kuko umutima w'uwo muryango nangiye bipfutse amatwi bahunza n'amaso bagira ngo batabona, bagira ngo batumva, bagira ngo umutima wabo udasobanukirwa bakisubiraho nk'abakiza. Mwebwe amaso yanyu arahirwa kuko abona, n'amatwi yanyu arahirwa kuko yumva. Ndababwira ukuri, abahanuzi benshi n'intungane nyinshi bifuje kubona ibyo muruzi ntibabibona, kumva ibyo mwumva ntibabyumva. Mwebweho rero nimwumva icyo umugani w'umubyizi uvuga. Umuntu wese wumva ijambo ry'Imana ariko ntabyiteho ameze nk'imbuto yabibwe iruhande rw'inzira. Sekibaraza akamukuramo icyari cyabibwe mu mutima we. Imbuto yabibwe mu rubuye isobanura umuntu wumva ijambo ako kanya akaryakira n'ibyishimo, nyamara ntirumucengeremo ngo rimushingemo imizi kubera ko ahora ahindagurika. Iyo hadutse amagorwa cyangwa ibitotezo bitewe n'iryo jambo agwa ako kanya. Naho imbuto ibibwe mu mahwa yisobanura umuntu wumva neza ijambo ariko imihihi ibikano y'isi n'ibishuko by'ubukungu bigapfukira n'iryo jambo rigapfusa. Hanyuma imbuto ibibwe mu gitaka cyiza isobanura uwumva ijambo akaryitaho, uwarera akabyara imbuto umwijana, undi 60, undi 30. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yesu Kristo nakuzwe. Kubwa amasengesho umubyeyi Bikira Mariya, kano kanya roho mutagatifu natumanukireho tumurikire, afashe buri wese kwinjira mu ijambo ritanga ubuzima, cyangwa se ahubwo kugira ngo ijambo ritanga ubuzima rimwinjiremo rimuhindure, rimweremo imbuto y'ubutagatifu. Bavandimwe muri Yesu Kristo, Yesu Kristo akuzwe. Simbishidikanyaho na busa, Roho Mutagatifu atatuyoboye nta kintu na kimwe ku ijambo ry'Imana ari ryo dusomerwa, ari inyigisho duhabwa twagira icyo twiyumviramo. Nicyo twumvise nicyaduhagamamo ngo kitwere mu imbuto. Niyo mpamvu ari byiza kwiyambaza Roho Mutagatifu kugira ngo ubuzima bwacu buhinduke kwa Yesu Kristo ashaka, uko Yesu Kristo ashaka kubugira, atari uko twebwe ubwacu twishakiye ko buba. Kubera ko iyo umuntu yumvise ijambo ry'Imana Yesu Kristo amubwira abamutegeka kandi niwe mutegetsi, yari umuntu ashatse guhindura itegeko reka tuvuge nko mu muhanda
ushatse gukurikiza amategeko wowe uko ubyumva aho kuyakurikiza uko ari urumva uko byakugendekera wowe nabo mwahura cyanze nabo mwaho muri kumwe ibyo byari impanuka Yesu Kristo rero aratubwira twebwe kugira ngo twumve tukumvirana cyangwa se ahubwo ntidushaka no kugira icyo twumva cye tuvuga rero nk'umuntu wafashe umugambi w'uko atazababarira abantu bamugiriye nabi igihe cyose batangiye kuvuga ijambo kubabarira amatwi agahita yifunga kuko ya icyo kibazo yaragikemuye uwabavuga uwo ari we wese yaba ari umumarayika uvuye mu ijuru yaba ari ibonekerwa apfa kuvuga ngo kubabarira ubwo ni ibyo amatwi ahita yifunga niyo mpamvu Yesu uyu munsi atwihanangiriza ariko ubwo si ukubabarira gusa hari n'abandi bafite amatwi afunze ku bindi bintu ukumva inyigisho hariya nyine badusomera mu Banyagalati 5 aho batubwira ibyo umwe mu nyigisho ze rimwe yise amavunja nkuko hari aho nyine nigeze kubivuga mu nyigisho ati ufite ivunja rimwe muri ayo amenye ko atazashobora kugenda mu nzira igana ijuru iyo nzira ntazashobora kuyikandagiramo iyo nzira izirana n'amavunja noneho rero iyo se kibi yagufunze amatwi iguhitiramo ibyo wumva naho ibikureba wowe ntubyumve kuko ibyo guhitiramo mu by'ukuri ni ibitakureba ariko ibikureba ntihita umubyumva urugero baratubwira nyine bati ibikorwa by'umubiri birigaragaza Pawulo ntumwe yavuze ibintu 15 ubushambanyi ubuhabara ubwomanzi gusenga ibigirwamana kuroga kwangana gukurura intonganya ishyari uburakari kwikuza amazimwe amakimbirane inzika ubusinzi ubusambo ati n'ibindi nk'ibyo ndababuriye nk'uko nigeze kubibabwira arabakora bene ibyo nta murage bazahabwa mu bwami bw'Imana muri Banyagalati 5 umurongo wa 19 kugera kwa 21 sekibi rero yo irakurobanurira muri 15 hagira icyo batangira kuvuga ari icyawe ikaza igahita ifunga amatwi yawe kubera iki igutuyemo iyo sekibi igutuyemo ishobora kuba ari sebusambanyi ntuzigera wumva ibyerekeranye n'inyigisho z'ubusambanyi n'umuntu wese utanga inyigisho iburwa uzamuzira ayo mashitani akurimo nutangira no kumubona cyangwa wumvisha ijwi rye uhita ufunga radiyo televiziyo cyangwa ikindi cyose wareberagaho iyo nyigisho niba kandi utabifunze amatwi yawe yifunge shitani ziyafunge kubera ko iryo jambo riburwanya iryo jambo riburwanya rifite imbaraga kurusha iyo shitani niba ishaka rero ko rikwinjiramo ubwo riramutse rikwinjiyemo ryagukiza ntishaka kunaryumva nk'umuntu rimwe bigeze nyine kuza kundeba umuvandimwe afitanye ikibazo abona atangiye nko kujya mu bintu by'ingeso mbi by'ubusambanyi ambwira ati ese wangira iyihe nama noneho ndamubwira nk'umva mfite hano amakaseti muri icyo gihe twakoreshaga ariho inyigisho nagiye ntanga ndazigutiza uzazimushyire ibyo ari byose niyo mera kuzumva hari icyo Yesu azakora kuko nyine nk'ayo makaseti hari abantu kada nk'izi nyigisho ntangaha hari abantu badashobora kwemera kuzumva ntashobora n'umuriro umutwika kubera ko we ayo mashitani abera yarabaye umwe na we iyo yumvise iryo jwi ubwaryo hari ikintu gishya muri we ayo mashitani arashya ntashobora gushya rero nuko rero umuvandimwe nyine ashyira umuvandimwe we kaseti ageze yemera kuzumva icyakurikiyeho ni iki yahise anyandikira ibaruwa ntiyaranze amubwira ibyo yakoraga atuba ariko nabiretse
kindetse n'ikimenyimenyi nzaza kukureba rwose nkubwire kugira ngo utagira ngo ni ibintu byo kwihisha inyuma y'amabaruwa cyangwa se ni ibintu by'amagambo nge niyemeje ubuzima bushya Yesu Kristo yampinduye yemeje kubyumva ubuzima burahinduka kuko nyine yaje kundeba nyuma ya kubona yarahinduye ubuzima nyine Yesu Kristo yaramusendereye yarafashe imigambi mishya yo kubaho ikibazo rero ni ukwemera kumva niyo mpamvu ariyo amagambo Yesu avuga areba abantu benshi ahagira ati ni bityo ubuhanuzi bwa nicyo kintera kubabwira mu migani kuko bareba ntibabone batega amatwi ntibumve kandi ntibasobanukire bityo ubuhanuzi bwa Izayi buburizwaho ngo kumva muzumva ariko ntimuzasobanukire kureba muzareba ariko ntimuzabona kuko umutima w'uwo muryango nangiye bipfutse amatwi bahunza n'amaso bagira ngo batabona bagira ngo batumva bagira ngo umutima wabo udasobanukirwa bakisubiraho nk'abakize umuntu arimo gukateza amatwi nk'iyi nyigisho uwo muntu niba koko amashitani atafunze amatwi ye kuba ashobora kuba hicaye atumva namba Yesu agomba agira icyo akora kuko ijambo rya Kristo Yesu rifite imbaraga ziruta amashitani atugendamo ariko nyine aradushuka twe ntitwemere kumva ibyo bintu tereka biriya sura byumva nibyo kugutesha igihe nyine uwo muntu ntiyirwa ntabyumva cyangwa se baramukibuza reka niyumvire ugahita usinzira cyangwa se amatwi akifunga ku bundi buryo ntihagire ikintu cyinjira amashitani agafunga ibirindiro agahagarara ku birindiro mpaka kugumyemo inangira amatwi kuko umutima w'uwo muryango unangiye inangira mutima ifunga amatwi ipfuka amatwi bipfutse amatwi ihunze amaso bahunze amaso kugira ngo batabona kugira ngo batumva kugira ngo umutima wabo udasobanukirwa bakisubiraho nk'abakiza kumva inyigisho y'ukuri birakiza kandi nta gushidikanya niyo mpamvu amashitani yirukana n'abantu benshi rimwe na rimwe bakishimira nyine kumva inyigisho nakwita z'amaryohereza zitagize icyo zitwara amashitani kubera ko nyine zitayavuga iyo amashitani atavuzwe mu mazina nk'uko hariya Pawulo intumwa nyine akora iriya lisite tubusambanyi ubuhabara ubwomanzi kuroga kwangana ishyari intonganya si uko yari yavuze ikindi gihe cyo ibindi byo gukora naho kumvaga ni ngombwa aya mashitani kuyatunga urutoki kugira ngo ave mu bo yanangiye ava mu barimo kuko kuva ishitani cyumvisha izina ryayo mu nyigisho ntikuvira aho ngaho ntinyeganyega kandi ahantu hambere Yesu yirukanira amashitani ni mu nyigisho utigishijwe wese ntashobora guhinduka ntibishoboka niyo mpamvu rero niba uzi umuntu nyine ukeneye koko gukizwa kuri roho guhura na Yesu wagombye gukora ku buryo yumva inyigisho ntabwo bihagije kuvuga ngo uzamusabira ntabwo bihagije gira ijambo umubwira urabyumva utari kuzindi kindi ubwo busambanyi bwawe buzakugeza mu muriro utazima niba udahindutse ibyo ukora bizakubyarira urupfu rw'iteka Yesu araguhamagarira mu buzima uwo muntu umubwire iryo shyaka ryo gukiza roho rigomba kuranga abakirisito ntabwo abakirisito twebwe turi bane ntiteranya ngahuriya ngo mbimubwiye ngo asanga ndakariye nashaka arakari ibyo se bivuze iki aragutwara iki se naho yakigutwara se nta muntu upfa kabiri ni rimwe gusa kandi twebwe nta rupfu rubaho ni uko dukingurira umuryango w'ijuru niyo mpamvu nyine
umuntu wese tubabajwe na roho ye duhangayikishijwe na roho ye kugira ngo tumubwire ibyo tugomba kumubwira ariko nyine sekibyanangije benshi amatwi sekibyanangije benshi amatwi biragaragara ko muri iki gihe abantu barangaye abantu benshi bararangaye abandi ntibazi icyo bagomba gukora mu gihe urugamba rurimirije iyo urugamba rukomeye amashitani yo marwana amanywa nijoro aruha abantu munyenga abandi nyine baraho noneho n'abantu barimo kugerageza kudufasha ntibabona abandi babatera inkunga ariko abandi barangaye abandi barangaye hari ikintu wagombye kumenya ko ibyo wahawe byose nyagasani Yesu Kristo yabiguhereye kugira ngo ukize roho yawe n'iz'abandi uwo mutungo wawe ubwo bwenge bwawe ugomba kumenya ko nta kindi bizakumarira cy'ingenzi kitari ugukiza roho yawe birababaje kuba wazajya mu muriro n'amadiplome yose uzaba ufite cyangwa se n'umutungo wose wawe waragize ijuru kuko ntirigurwa ariko rero ubwo buryo bwose Yesu ashyira mu biganza byacu natwe tubumuhaye ubwo bumwe tugirana nawe icyo gihango kiduha imbaraga cyo kurushaho kubugwa cyo kurushaho kwitagatifuza ubwo nyine kuvuga ni ugutaruka njye mu bintu byatumye njya mu nzira y'ubusaseridoti ubwo buhamya naramutanze kenshi ubu ngubu sinavuga ngo ni ubuhamya ngiye gutanga ni nko kuvuga akajambo kabyerekeye ntanga nk'urugero n'urugero gusa bimwe mu bintu byampaye imbaraga nuko njyewe narebye nkavuga ntese njyewe kuki nahawe impano yo kwiga ni bangahe babyifuje batabishoboye njyewe uwampaye impano aranshakaho iki ntacyo njyewe nkwiye gukora kugira ngo mfashe n'abariya abandi batahawe ingabire nk'iyo mfite ese wowe wowe muvandimwe mu byo waha urimo urakora iki ushobora kwibeshya ngo ntacyo ufite ariko ufite amaso abiri ushobora kujya gushengerera ufite amaguru abiri ushobora kwiruka ari benshi nk'uko nakunze kubivuga njye nabaye ahantu hitwa Gatagara imyaka irenga itatu hari urugo tubivuze mu magambo y'iki gihe rw'abamugaye b'ingeri zose iyo urebye abo bantu kuri we njyewe natanze iki kugira ngo njye mfite ingingo zanjye zose zikora ese noneho nkora iki nzikoresha iki kugira ngo nubake ingoma y'ijuru nyagasani Yezu mfashe bigende gutyo urimo urakora iki noneho ubwo n'ayo matwi yaguhaye warayafunze ntuyamuha ngo umwumve ayo maso warayafunze ntushaka kureba ukuri ibi bintu birimo biranjyana mu irimbukiro n'ibintu nkunda kuvuga kenshi hari abantu bitwa ngo ni abakirisitu babana nabo bashakanye nabo basezeranye mu busambanyi bibwira ngo ni urukundo none se ngo ni uw'imana yampaye cyangwa ntatinya no kuvuga Yezu Yezu nyine yaramwumva yaramuguhaye ni shitani yamuguhaye Yezu se yaguha umuntu wica roho yawe niba kandi ushaka kubishyira mu murongo nimujye gusezerana cyangwa mutandukane ntabwo muzi uko ejo bizagenda njyewe kuri iyo ngingo ntabwo nshobora guca umuntu nyine aje kundeba mbwira ati mvana n'uwo tutasezeranye ndakubonye umva ibintu ni bibiri genda umubwire uti tuzasezerane cyangwa se ndagiye nta kundi ngo ntabishaka va mu rugo urwo ugende ku roho yawe niyo Yezu yameneye amaraso ntabwo ari umubiri muvandimwe rero hari abantu benshi banangiye abo ngabo bamwe mu bana mu rugo batajya bananyeganyega ngo bajye mu misa ku cyumweru amashitani afite mu biganza byayo abo ngabo bafashe inzira y'ubuhakanyi abo ngabo bibereye mu busa biriya byose Pawulo intumwa mutagatifu yarondoye wowe urimo urakora iki ngo abantu banyeganyezo bakanguke ubakangure ubabwira nka ya magambo Pawulo intumwa nyine atubwira mu Banyefezi 5:14 kanguka wisinziriye haguruka uve mu bapfuye maze Yezu akumurikire hari noneho abenshi bibwira nyine ngo noneho nta kibazo nyine twebwe twaje
nk'iyo mirima nyine yose bagiye batubwira aho hantu mu nzira mu rusekabuye mu mahwa imbuto ikabivuga ariko ntiyari imbuto ese ntacyo bimaze wowe ye ujya mu misa ariko se kucyo udahinduka kucyo ukomeza kuba umunyamunabi ugakomeza kuba umunyamujinya ugakomeza kuba umunyeshyari cyangwa se ugakomeza gusambana n'ayo mashusho ya televiziyo cyangwa se ya telefone yawe cyangwa ukisambanya wowe ubwawe cyangwa se n'ibindi byose by'amahano ukorana n'abandi kucyo ukomeza gukora ibyo kandi witwa umukirisitu ibyo birakwiriye urumva se bizageza rya higira ukubeshya ngo ntacyo bitwaye iyo ni sekibi bikubwira fata icyemezo uvuga uti ngiye ndabiretse kuva none mbaye wa yezu kandi bizagenda gutyo yezu nitwikirije amaraso yawe sinshaka kongera kuguhemukira mbaye wawe rwose mfasha nyagasani yezu kandi azabigufashamo n'umubyeyi bikira mariya arahari icyo gihe rero uzera imbuto abantu nyine bajya bavuga bati njye mfite ingabire yo kwigisha ibyo bikunda kubaho muri karisimatike njyewe nkunze kubabwira nti maze rero niba uvuga ko koko ufite ingabire yo kwigisha ubwo iyo ngabire ifite umuntu yabyaye akaba ifite izina no mu maso mbese ari umuntu nyine umuntu ashobora guhura nawe akaba yavuga ati uriya muntu yaranyigishije ndeka gusambana cyane byarambaze ndiyumva inyigisho ye nahise mfata icyemezo ndabishobora ndabireka uriya muntu yamfashije kubabarira nari yaramaze inyigisho ze zamfashije kuvaho ahantu njya ahandi niba nta muntu n'umwe inyigisho zawe zifite nta ngabire ufite nta magambo gusa uvuga urabyumva umuntu wese ufite ingabire yo kwigisha abandi agenda ahindura abantu mu izina rya nyagasani yezu ntabwo ari amagambo yamamaza n'umuriro wa yezu kirisitu umusohoka mu kanwa utwika shitani mu izina rya nyagasani yezu kubw'ububasha bwa roho mutagatifu n'amasengesho ya bikira mariya muvandimwe rero amatwi yawe nafunguke ureke gukomeza kubeshywa ngo ntacyo bitwaye ngo bariya bose bari mu cyaha ngo nta kibazo umuriro utazimura hari urabyumva bakangure bajya mu nzira y'ubugingo bw'iteka aho yezu bategereje hari nkubikiza abari bo bose ntibya bikira mariya dufashe kwakira roho mutagatifu hindura by'ukora fungura amaso yacu umutima amaso tukabona yezu urukundo yezu dukunda tukamuhitamo tukamuhobera kandi niko tuzongera kumurekura kuko ariwe byishimo ariwe nzira ariwe kuri ariwe bugingo kuduhuza na data akadusendereza roho mutagatifu singizwa yezu kirisitu wadupfiriye ukazuba mutima utagira inenge wa bikira mariya turengere turwaneho mu izina rya yezu bikira mariya mwamikazi wa karumeli dusabire singizwa yezu kirisitu wadupfiriye ukazuka nyagasani yezu nabane namwe ushobora byose nabaha umugisha imana data na mwana na roho mutagatifu amen. Yitegure rero kugira ibyishimo bihoraho muri Yezu uca ingoyi za sekibi hamwe na Bikira Mariya. Yeah.